Ndabanza nkajya nisomera ijambo ry'Imana, niryo ritunga abaryizera. Ariko se ibi byangombwa, ikarita y'ishuri ngo niyo Murengezi Deni, intara y'Iburasirazuba, Rwamagana, Kigali. Uzi ko rwa Rwana burya. Mama kubaraza ugahaha ukaronka, ukaza ugahaha ukaronka, ikigira umuntu gitera agahinda, icyangira umuntu gitera agahinda. Ariko ubwo wanyumvise, nahoze nkumva uririmba, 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 ariko nawe ibyo urimo ko numva uririmba indirimbo z'agahinda, bimeze bite? Nkabona uzinga imyenda ugenda, bimeze bite? Nicyo utabona se? Ndagiye. Ugiye hese? Abandi se bajya hehe? Ubwo hano niho navukiye. Ariko ndimo numva ntazi ibyo urimo kumbwira. Mbese ushatse kuvuga yuko n'ibyangombwa byawe urabijyanye se? Ntabijyana se ndabisigirana? Ushatse kuvuga ko ugiye se? Ndagiye nyine. Reka mubwire sakweri, byose ni wowe. Ese njye nakoze iki mwana? Mperuka dusangira Nta icyayi. kibazo, reka mwihorere. Reka mubwire, sinagenda nagira ikintu mubwira. Ndakumva. Ibyo ukora n'ahandi nubikora bizakugaruka, nawe nubyikorera bizakugaruka ubwawe, sibyo? Ariko umenya warize mu ishuri rihumura impumyi n'ibimuga n'abatumva. Reka mubwire. Ahubwo Nubona uzajya no umuturanyi wawe kwiga. anyuzeho. Uzajya no kwiga n'ishuri ku kigo ngo nderabuzima. Reka mubwire, nubona umuturanyi wawe anyuzeho yiruka, ukabona undi anyuzeho yiruka nta kintu akubwiye, fata utwangushye nawe uceho wiruka bakurikire. Ariko erura, erura, erura uvuga. Reka mubwire ngo inyamaswa idakengeshwa n'umututizi. Buriya nk'ibintu uba ukoze ugacura mugenzi wacu akaba yigendeye, kandi yaradufatiye runini, aragiye nanjye ndagiye. Aragiye. Ubu umuntu ari muri noti gato njyenyine, nta kibazo. Burya babivuze ukuri koko. Umunyarwanda yavuze ngo imbwa y'umuturanyi irarushye. Mugende munte, mugende muzansiga, muzagera aho mugaruke munsange hano. Burya koko umwijuto w'ikinonko wagize ngo imvura ntizagwa. Muransiga.